kuba ngo kwirwanaho ibyo byo birumvikana basa babonye bugarijwe nta kundi bapfarwa ntabwo navuga ngo nubugwarira natsindwa bizamugira ingaruka natsinda ntangaruka nimwe bizamugiraho bari yabavuga ngo bazamugira ingaruka ni bande umvaga ari crane yumvaga ko ari gere asymmetrique iyo cyatumye atayita intambara yavuze ko ari operation speciale yego ariko mu nyuma yaje gusanga ari intambara nk'ubu ngo crane muri crane hari bihugu 42 biri kwirwana na Putin ibihugu 42 ibitero mu Rwanda nibirimo nibihe docteur twongeye kubifuriza kugira ibihe byiza mwe mudukurikiye kuri Primo Media Rwanda reka twizere ko muri amahoro aho muherereye mu bice bitandukanye by'igihugu hano mu Rwanda abari hanze y'u Rwanda namwe mudukurikira muri ku mugabane wa Afrika hano hatandukanye twizere ko muri amahoro abafite byago mwihangane namwe mufite ibiri kubaderanja cyangwa se ibintu bitameze neza mu buzima mwihangane ibintu bitameze neza ngo abantu babitege igihe sibyo docteur ewe igihe ngo kirabisobanura turi kumwe na Dr. Rusa rero Dr. nawe uri amahoro nisaba tujye kuganira ku ntambara y'Uburusiya na Ukraine ni intambara abantu bamwe bagenda bavugaho amakuru atandukanye hari abavuga ko Uburusiya buri gutsindwa Dr. Rusa avuga ko Uburusiya deja bwamaze gutsinda ahubwo hasigaye technique za nyuma z'intambara kugira ngo birangire burundu Dr. Abarusiya bose bishimiye Putin kibazo kiraguye kuvuga ngo abarusiya bose bishimiye Putin ntaho biba n'Imana yabarimye abantu ntabwo bayishimiye bose benshi baramwishimiye kuko Putin ntabwo ari kwarwanya intambara ye ku giti cye arwanya intambara y'igihugu cye ararwanira population ye batamwishimiye ntabwo bajya ku rugamba ahubwo ngo ntabamwishimiye bose ibyo ngibyo biraguye harimo n'abari kuri buti umuprezida wambwira kwis utaretse na Putin wishimwe n'abantu ayobora bose mu mumbwire ibyo ntaho biba abantu bagira amatekerezo atandukanye bagira imyemerere itandukanye ntabwo rero bashobora kwishimira umuntu wose ijana kwijana none se wowe ubikura avuga ko abenshi bamwishimiye abenshi iyo batamwishimira nta kintu yagiraho ntabakinariho sibyo yego none se yatowe gute ntabakinariho oya ariko mu matora hari igihe abamo amanyanga umuperezida akaba yajya ku butegetsi ariko oya ibyo kuvuga mu matora abamo amanyanga biragoye guhamya ayo manyanga se ni kubera icyo aba ku muntu umwe ntabe ku wundi none se docteur iyo urebye ubona iyi ntambara y'Uburusiya na Ukraine yatumye Uburusiya bwunguka cyangwa bwarahombye niba bwarungutse bwungutse bute bo hari ikiguzi sibyo hari ikiguzi ikintu cyose kigira ikiguzi hari ikihomba hari n'icyunguka uriba rero hari ibyo byo ntabwo byabura iyo uteye intambara hari icyo uta ariko hari n'icyuganya icyambere uganya ni sekirite yawe nta kintu na kito yari kunguka iyo Uburusiya busenyuka we yarwanye ku gihugu cye icyo yari kunguka Uburusiya bwasenyutse ni igiki ntabwo umuntu arwana abishaka arwana kubera kwirwanaho ntabwo Putin yarwanye ari plaisir yo kurwana ntabwo ari gukina umupira yari menace igihugu gishobora gusinyuka kikava kuri karte kuko nicyo gusinda yashakaga ibyo ngibyo ngira ngo mwese murabizi nabo babibaza barabizi abatabizi n'abadashaka kwimenya ntabwo OTAN yagiyeho kugira ngo izajye gukina sinema OTAN yagiyeho kubera prerusi gushika n'uyu munsi ibyo yotani yagiye mu 1949 ubujetifu bwari Uburusiya ibyo ni ibyo uvuga byanditse cyangwa ni ibyo utekereza ibyo ni ibiranditse noneho se ntabwo mubyibuka biranditse muri charte zayo ko igiye kubera Uburusiya kuri RSS byanditsemo cyangwa ni ibyo ubutubwira kubera ubusesenguzi gusa oya ibyo nta nibyo bari bakwiye no kumbaza bose barabizi utani yagiye muri 1999 nyuma y'intambara ya kabiri yego sibyo
babyumvikanye intambara kandi muziko abatsinze bagize uruhare runini kugira ngo itsinde l'Union Soviétique. Bamvikanaga hari deux puissances bumvikana kuri byose ubyumvikanye mwese murabizi ko babyumvikanye kuri décolonisation. Un peu plus tard babyumvikana kuri apartheid babikuraho niho bategekaga barasezerana kugabana ibihugu byatsinzwe ubudage babuciyemo kabiri kubera iki iriya mur de Berlin yubatswe n'Uburusiya bagiye kugabana ubudage biriya bihugu byatsinze kandi mu by'ukuri hatsinze Uburusiya Uburusiya bwanga ko bagabana ubudage mu inshuro zingana kuriya n'Ubwongereza n'Ubufaransa n'iki bati no twe turatwara mu watsiye bashyiraho mur de Berlin. Ibyo byose byumvikana gazituma muri ahubwo ntabwo muba mwabitekereje mukajya kumbaza ibyo mu zinami bashyiraho iriya OTAN bariya nabo barusiya no bashyiraho Pacte de Varsovie imeze nka OTAN nyuma baza kumvikana muri 1955 baraza kumvikana igihe Union Soviétique yasenyukaga bati OTAN nayo izavaho nati no natwe dukoreho Pacte de Varsovie bo OTAN bayigumizaho noneho ntibayirekera naho yari iri baguma bayitanda kugera mu marembo y'Uburusiya. Rero simbona igituma mwavuga ngo Putin afitiye inyungu mu Rwanda ararwana kuba Rusiya narimbaje ikigaragaza ko OTAN yagiriyeho Uburusiya nubwo busesenguzi cyangwa hari ibyanditse bivuga bati tugiyeho kubera kuzasenya Union Soviétique. Oya ntabwo bagiye bavuga ngo bazayisenya bagiye ari kuyirinda. Sibyo bavuga ati tugomba gukontrikara communisme ntabwo bavuga ngo tugishyire itani yo gusenya Uburusiya kuko ntabwo bari kubushobora. Sibyo noneho petit à petit babonye Uburusiya busenyutse batangira gufata gahunda zo kubusenya kuko kuzana OTAN muri Ukraine yagiyeho Europe de l'Ouest plutôt OTAN yagiye Europe de l'Ouest y'uburengerazuba kugenda kwegereza kuriya yakwari kugira ngo bareke kubasenya n'Uburusiya. Noneho ibyo ni ibintu bisanzwe none se bamaze gusenya OTAN imaze gusenya ibihugu bingahe n'ubwa mbere se mwabisenya ibihugu ntiyasenya Iraq ntimwayibonye ntiyasenya Libya ntimwayibonye ntiyashatse gusenya Afghanistan bikayinanira iyo cyari kuba igitangaza iyo ari ubwa mbere ikoze ibintu nk'ibi. Dr. Iyo urimo uganira kuri ingingo y'Uburusiya na Ukraine hari igihe uvuga uti mwese murabizi noneho ukavuga uti OTAN yagiriyeho bikumvikana nkaho ari ugufana. Sige mbivuze genyine barabivuga uwo muntu uvuga ko ni ugufana nifa ni gye mbivuga genyine ibyo ngibyo baza abantu bose barabwira ko OTAN yagiriyeho gukontrikara communisme ibyo ni ibintu bizwi rwose ntabwo ari gye mbivuze genyine. Yego Uburusiya bwunguta iki muri iyi ntambara bwahombye iki intambara se yari yashira aho bigeze ni iki wavuga ko navuga se ntacyo navuga icyo bashobora kunguka nuko bigizeyo OTAN bakura OTAN muri Ukraine niyo objectif ni ugufata nuko igihugu cya Ukraine nikigire tendance yo kujya muri OTAN no muri Union Européenne gusa ibyo ngibyo byo ibyo ni nkaho babyungutse kuko warumvise mu minsi ishize uburayi buvuga umu Fransa bivuze ati Ukraine irasaba kuza muri Union Européenne ati idashaka Union Européenne ishaka Amerika ati ntacyo mbona impamvu tuyemera kuza muri Union Européenne ati kuko ni umwari wa Amerika gusumba twebwe ati rero ibyo aherutse kuvuga kuri Macron bamwakiza ibintu nka bitatu yavuze kuri Union Européenne ati mwari mwumva ikintu avuga kuri Amerika ati nta na kimwe donc Ukraine yo ntabwo izajya muri Union Européenne hari uherutse kuvuga imba ari Macron ngo peut-être mu myaka 15 cyangwa 20 donc pour dire jamais nta OTAN na Union Européenne izajyamo. Iyo rero niyo objectif ya y'Uburusiya umwe sa sécurise la Russie. Yahombye iki Rusi Uburusiya bwahombye iki mu ntambara se? Yego oya nakubwiye nta gihombo na kimwe cyangana na sécurité ntibashoboye gupfukiza sécurité yabo ntacyo bavuga ngo bahombye ntabwo bavuga ngo nahombye iki
Ubu nta kintu na kimwe iki ushaka kuvuga iki ibya economy ibyo ari byo byose bihese niba ushoboye kwiproteja ntupfe ibindi byose ni ibishakwa none se ubundi Burusiya bwari hehe igihe bwasenyukaga bwari bugeze kuri bwari bugeze aho bushobora gusaba inkunga rero ibindi ufite security ibindi byose biraza ariko ntiwavuga ko nta kintu na kimwe bahombye kamera gukomba ni ibisanzwe noze niwe ariko barapfusha abantu c'est ça non ni crise sociale buriya hari ama crise hari crise economique na crise sociale abantu rero muha mushyira imbaraga muri crise economique kandi crise sociale ni yombi hari crise sociale ibyo ni bisanzwe hari ama perte ariko ni sacrifice nta kintu wageraho utacyo utaye iyo tuganira uravuga uti byari kuba byiza iyo Ukraine yumvira u Burusiya kuruta uko yajya muri OTAN kumvira donc iyo bumvikana ibyo ari byose byari kuba byiza nta ntambara ibayeho ubwo se nibwo bwigenge kumvira u Burusiya kumvira OTAN aho kwirinda kujya muri OTAN nta ugira ubwigenge numwe utagira wumvikana kumvira umuntu no kumvikana nta kindi mu gushyira hamwe noze Belarus ifite ubwigenge ntiyavuye ku Burusiya nka Ukraine ntiyumvikana n'u Burusiya se kumvikana n'u Burusiya se n'ubwo u Burusiya buyitegeka pas du tout kumvikana n'umuntu usaba kutafite ubwigenge kandi noneho ubwigenge ibyo bintu by'ubwigenge urebye ugusidivuga ubwo bwigenge wa muri Ukraine gusa none se Libya nta bwigenge yari ifite Iraq nta bwigenge yari ifite Afghanistan nta bwigenge yari ifite nta autonomie yari ifite ubu hari ikintu bita rapport de force nicyo gikora imbaraga uravuga ngo ubwigenge igihugu gifite Kuwait nta bwigenge yari ifite igihe Saddam yiteraga hari ubwigenge ariko hari no kumvira ngo yumvira ngo kumvikana na Putin ngo Ukraine nta kibazo yari kugira oya iyo umvikana nta kibazo atagira ubwigenge bwo kumvikana na OTAN none se ubwo noneho niho ageze ubwigenge agiye gushaka security kundi muntu wageze ubwigenge se noneho problem ikibazo cya Ukraine nuko muri ko murakirebera ku Burusiya gusa mutakirebera ku Ukraine ibe ni igihugu niba president we afata icyemezo cyo kujyana igihugu muri OTAN cyangwa muri European abanyagihugu bose batabishaka naho bataba majority NTA batabishaka none se ni president w'abantu ni president w'abantu bangahe niba ari president w'igihugu si president w'abantu bose kubera iki batakumvikana kubera bariya gusa bavuga ikirusiya abo ntabitayeho ntabwo iki kibazo cya Ukraine cyabyawe n'u Burusiya ikibazo cya Ukraine cyabyawe n'aba Ukraine nyine perezida yanyu ashatse kujya habaye revolution muri Azide Maida ashaka kujyana igihugu cye muri Ukraine no muri European abarusiya bose ntibari d'accord ni kaya Crime kaya ya Lugansk na Donetsk n'aba Ukraine ntabwo Crimea ari kuza gufuka Uburusiya iyo hataba biriya bibazo rero sinzi igituma amakosa yose muri ko murayashyira kuri Putin none dokita ubona kuba Ukraine yarirwanyeho ari ubugwari yirwanyeho guteze perezida se ntiyabwiye abaturage ngo ahaguruke birwaneho n'abasivile bagahabwa imbunda none se perezida yabwiye abaturage birwaneho hari umwana we barimo kwirwanaho se ubwabyo ni ubugwari sinzi niba nabyita kwirwanaho kubera burya mu abayoborwa rimwe na rimwe nta kosa bagira rimwe na rimwe biva uko baboriyanse nta ntambara ubundi ntambara si nziza sibyo ibyari kuba byiza iyo hataba intambara na gatoya
iyo bumvikana hakiri kare ntihaba intambara kuba ngo kwirwanaho ibyo byo birumvikana babonye bugarijwe ntakunde bapfarwa ntabwo navuga ngo nubugware n'urugwari gute se n'udafite imbaraga akuri icyo ashoboye ntabwo bari kureka batewe ariko ubundi ntabwo navuga ngo ni byiza kubera iki yari kugenda bite oya ntabwo navuga ngo baterwe baceceke ariko ntabwo navuga ngo ni byiza bari gukora uko bashaba abayobozi icyo byo bintu ntibibeho ariko ntavugwari burimo oya ntabwo bavuga ngo nubugwari ni sirivi uri rwanaho nyine ariko ubundi byari kuba byiza iyo abayobozi batabajyana muri biriya bintu n'uyu munsi urabona ko uretse nanjye warumvise ko hashize nk'iminsi itatu muri Itali habaye manifestation abafaransa hashize iminsi myinshi ho bariko baravuga cyane nuko abavuga atari abapolitisiye ngo mubumve ibizintwa izi mbunda muri ko murajyana muri Ukraine ziratuma intambara itashira kandi ariko biratuma abantu bariko barapfa abatariyani umutariyano nibona akurikiye cyane babwira biyadiresa ku banyamerika bati ntabwo dushake intambara nimureke kumwenyegeza intambara turebe ko intambara yahagarara abafaransa nabo nuko hari video nabonye ejo bundi umufaransa tukaba abafaransa ati mwebwe muri shinga abanyamerika mukajya kurwana ati uri general français ntabwo uri general otanier uri general français ntabwo uri general wa otan iyo wa otan ati nyanye wa uni ati yo mashe otan so mashe setoni ntacyo bitumariye atari ukumena amaraso gusa ati muri shinga amerika iyi ntambara ntabwo iri kurabera kuri territoire yayo ati ubu abafaransa ni twebwe tuzishyura l'epoque se muri intambara ati ingaruka z'intambara zose ni uburayi bo undi nawe aravuga ati uburayi bugiye guhinduka ubugereki ati intambara igiye gutuma l'europe va se transformer en grèce kuko ubugereki bazi ko bukennye cyane mu minsi ati kubera intambara ati amerika yibereye hari rero ibyo mvuga si jyewe nuko ari jyewe mumva mukagira ngo bariya abagusidanti bari muri intambara bafite ibibazo kuri intambara nk'ibindi ko ndavuga nta n'umwe wishimiye intambara mu by'ukuri ariko hari igihe uba ubulije hari igihe uba ubulije wo kwirwana ntakunde ku mpande zombi nka Ukraine n'Uburusiya bari ubulije ntabwo baryama ariko dokita reka turebe iyo Putin adatera iyi ntambara adatera Ukraine no gutera ahari inyungu ni iyo adatera Ukraine we yari guterwa bien sûr ibyo murabizi none se yagiye gutera Ukraine bigeze hehe abasirikare ba Ukraine bari bafashe gahunda yo kurekipera Crimea urumva Amerika imufasha ugusinda imufasha Putin yagiye guterwa Putin iyo adatera aba yaratewe yaratanguranwe nicyo bitagire preventif muri geopolitique préventive yaratanguranwe yaragiye guterwa bigaragazwa n'iki abasirikare ba Ukraine bose bari kuri frontiere bashaka gufata Crimea hari gahunda icyo bise récupération ya Crimea kandi Crimea iri mu Rusiya mbese bari kuyifata n'iki si intambara se c'est ça kugira ngo umuntu ukuntu muvuga ngo ndafana Putin Putin igituma no kumufana si mufana ndavuga ukuri uko kumeze ari ashobora nk'umunyafurika ntabwo nafunga amaso nzi Centrafrique nzi Mali nzi Burkina Faso uyu munsi ibintu ubusidiri kwirakora Putin ashobora gufasha abanyafurika kubyikuramo ngo hanyuma ngo nshimagiza ubusidi ibyiri kwirakora noneho uretse kumwirengagiza ibibazo byose biri ko biraterwa nande izi ntambara zose ziri ko ziraterwa nande si Amerika mbwira undi si Amerika
izi ntambara zose nta wundi uri kurazitera na Amerika. Ejo bundi uzumviri muri Taiwan yarabidikereje ubundi perezida wa Amerika ati Uburusiya ati Ubushinwa bugapima kujya gufata gutera Taiwan turintervena militairement. Kandi icyo mbakundira bivuga kuriya kandi ntibabikore kuko ntibakubaka shini ibyo ndabizi ariko yarabivuze ibyo nibyo yavuze mukurikire mwumve tuzintervena militairement. Igihe yajyaga muri Japon dernièrement abajaponi bagiye mu muhanda banga urugendo rwe yakoze bati wowe uri kuratuma tuhora mu ntambara ati turashaka amahoro ati reka intambara yo muri Ukraine ishire reka guzira ntwaro rw'umuzana muri Japon. Ibyo nibyo bamubwije wundi ntabwo agiye muri Japon kubera gukunda ba Japone sibyo iyo bakunda ntibari kubatera ziriya bombe yamumenya biriya ibyo bintu byose ziriya bombe bateye muri Japon barabakunda n'uyu munsi kose kase zirahari yego yagiye muri Japon uri yagiye muri Japan ajya muri Korea du Sud no kugira ngo nihaba conflict muri Taiwan kuko Amerika ntiyishaka kujya mu bintu yonyine ibikeneye kubungabunga ekonomi yabyo ariko ifite abantu ibeshya ngo nabariye bayo kandi atabikunda ngira ngo nibaramuka bagiye muri Taiwan Japan izabawe hafi na Korea du Sud wumva ikintu ishobora gukurura ikintu ishobora gukura nuko na Korea du Nord ishobora guhita itera Korea du Sud ibyo byose na Amerika nimbivuga muvuge iki hanyuma se Dr. Umugabo ushinzwe ubutasi muri Ukraine aherutse kuvuga ko Putin ashobora gukorerwa kudeta ashinzwe ubutasi muri Ukraine ora ibyo urabivuga bi nandika umuntu ushinzwe ubutasi muri Ukraine umuntu ushinzwe ubutasi ahari hose iki ntabonye nta kivuga kuko akivuze ntabwo biba bikiri ubutasi noneho akunda Putin kurya ikora mu avertisa sinzi abanye politike kenshi babwira abantu nko batagira ubwenge umuntu ushinzwe ubutasi ni babwisa ubutasi kubera iki nibi nagomba gukora secretement none se wowe niba ashinzwe ubutasi ni gute yashyira hanze ibintu yabonye bitaraba donc ariko mfite ikibazo ko Putin yakorerwa kudeta ariko aramwaveritisa umuyikrenie umva ufite ikibazo ko Putin yakorerwa kudeta iyo ntuza se bwa kubwira shoboka iyo option yo gukora kudeta simbona yiki intambara yabaho igeze iyo bakora kudeta bari kuze kera hanyuma mu minsi yashize Uburusiya bwinjiye Kiev ariko burongera buvayo ingabo z'Uburusiya Kiev si buriya bakoraga iki en fait hariya Kiev bashaka kureba abantu hahishe intwaro ziva muri Occident ariko ubundi Kiev ntabwo yari strategique ahantu bari bakeneye ari Mariupol kuko ufashe Kiev udafite Mariupol no kuyikuramo wayikuramo en plus byari kubavuna ariko ubu noneho biraburira bafite Mariupol biroshye cyane kujyana ibikoresho by'intambara muri Ukraine kuko Mariupol ijya kuri iri kuri mer Noire ikaba no kuri mer d'Azov ifatanye na Crimea donc ni Uburusiya ntabwo ubwo ari ugutsindwa hari ababifashe nko gutsindwa kuba barageze mu rwa mukuru bakongera bakavamo ariko se nuko mutazi iby'intambara mu rwa mukuru ni iki nababwiye nabahaye example nyinshi intambara za watsindaga intambara utageze mu rwa mukuru ndibuka ko nabahaye urugero rwa Njamena Chad Idrissa Deby afashe abeshe objectif yari abeshe Abeshe niyo yaprovisiona Chad iri a 100 km ya Njamena abanjamena abonye Abeshe ifashwe bati ko Abeshe ifashwe c'est fini twatsinze barasezerana naba undi rugero rwa Kinshasa bafashe Lubumbashi Kinshasa barimbye
hari ahantu ubona ukumva ko ntabusigaye na Ukraine kuba Mariupol yabacitse na Odessa n'umu Donbas mu kanya kabishobora kugenda bashatse ikivi bashaka bakayibamo kandi Mariupol wenyine ukuntu yaguye Burusiya kuko aba Ukraine bari babizi ko Mariupol ari strategic aba Ukraine abongeza ntwari bari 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 abita intagondwa muri Oxford abita intago pito bita abacacuru kandi abagotani ntwari bari bashatse no kuyiribera no kuribera abantu bari bihishe birabananira ariko qu'est-ce qu'on a pas fait pour libérer Mariupol bikabananira Mariupol ni strategique gusumba Kiev Kiev ubwo ntabwo bazigera bongera kuyifata cyangwa oya bashobora kuyifata ariko ntizabavuna nka Mariupol Ubuse Dr. umuntu yavuga ko Burusiya deja bwatsinze intambara cyangwa haracyari ibindi bo sinzi Ukraine ni igihugu kinini buriya sisame kilometre kare ntabwo ari igihugu gitoya en plus iriya ntambara bari bariteguye Ukraine nayo yarayiteguye kubera Ukraine imaze kuva muri 2008 yashaka kurekipera ziriya leta zayivuyeho igashaka no kurekipera Crimea intambara yarayiteguye kuva 2000 kuva 2014 yashaka kurekipera Lugansk na Donetsk igashaka kurekipera Crimea ayo ariyiteye ubwoba cyane urumva rero ntabwo kandi Ukraine yibuke ko ni igihugu cya kangahe gifite abasirikare benshi ni nk'icya gatatu cyangwa icya kane gifite abasirikare benshi cyiteguye intambara OTAN iragifasha Amerika iragifasha Ubwongereza buragifasha ntabwo rero wavuga ngo danze ni minute danze ni journée uragira victoire totale kuko urazi ko se yabifashije cyane no kugira ngo bashobore kwica abajenerali ba Rusiya no kubera CIA Nese ntabwo wajyaga kumva bavuga umubare w'abasirikare bose yabapfuye benshi. Yego. Narabyemeye se biriya. Kubera ko Putin hari ibyo yemeraga nawe. Nanjye hari ibyo nagiye nemera nshingiye ku kuba babivuze muri Ukraine nawe akabyemera. Nta ari Putin. Ari Putin, ari Zelensky. Ntushobora kumenya abasirikare bagiye ku rugamba. Uwo murwana ntibishoboka. Abawe babamenya ariko abundi ntibishoboka umva umwadiverisari wawe yapfuje abasirikare nabona umwanya wo kujya kubabarase nabona ubushobozi bwo kujya kubabarase kereka wamutsinze ijana ku ijana ukajya kureba abasigaye ariko undi biriya ni ibintu byo mu ntambara ntabwo ari byo Dr. abantu bemeza ko intambara Putin yatangije kuri Ukraine ari amakosa akomeye kandi ko izamushyira mu bibazo atazivanamo abo babyemera biva uwabahaye amakuru kuvuga ngo Putin yashyize intambara muri Ukraine yashyize Ukraine mu ntambara atazivanamo kandi ngo ni amakosa akomeye yakoze Putin yarafitiye inyungu mu ntambara kugira ngo arwane yarafitemo iyo nyungu ujya kurwana ruko ari dernière solution ariko ibindi byose byanze ujya kurwana ruko kwirwanaho nta kundi yari kugira kuvuga ngo ni amakosa ibyo ni ibintu bisanzwe kuvuga ngo ntazabyivanamo gute kereka natsindwa urabyemera nayo ko ari amakosa yakoze amakosa simbyumva ukuntu wavuga ngo ni amakosa umuntu yirwanyeho ni amakosa none se Amerika itera Iraq ni amakosa yakoze ko mutabuze ko ari amakosa yakoze Amerika
iteralibi n'amakosa yakoze ntabwo ari amakosa na Iraki ntabwo ari amakosa iterana Afghanistan ntabwo ari amakosa iterana Vietnam ntabwo ari amakosa iterana Yemen ntabwo ari amakosa iterana Somali ntabwo ari amakosa ariko Putin akoze amakosa kuba yarateye Ukraine yirwana ari gere preventive yakoze amakosa Putin yakoze amakosa c'est ça le monde occidental hari abakora amakosa n'atakora hari abemerewe n'atabemerewe c'est ça non kuvuga nawe ngo bizamugira ingaruka natsindwa bizamugira ingaruka natsinda nta ngaruka nimwe bizamugiraho bariya bavuga ngo bazamugira ingaruka ni bande ko nabwiye ko abikintu bita rapport de force nta ngaruka zigeze kuba muri Amerika barumva bafatira Amerika ibihano n'uwagerageje gushyira abasirikare bayo ku rutonde rw'abazajya ICC bahise bamukura bahise bamukura nabahaye urugero mu ntambara ya kabiri Uburusiya nibwo bwatsinze iriya ntambara muri iriya tribunal de Nuremberg yaciraga imanza abantu bakoze ibyaha byo mu ntambara ya kabiri nta musirikare wo kwa Stalin n'umwe wagiye mu Burusiya wagiye nta makosa bari bakoze iriya ntambara n'umudage muribuka ko hapfuye baviye miliyoni 27 z'abagore zabaye viole ibikorwa nta bantu bishwe ariko abahanwe n'abadage batsinzwe umvikane ko Putin nawe aramutatsinzwe ibyo ni ibintu bisanzwe sinari tuba mu bitindaho nabaye urugero Amerika arumvihanwa nande cyanye kwitagenda yo nta namwe Amerika irarwana yo nyine nyarwe ibyo murabizi yohiriza ifite abo abaliye yohiriza OTAN hari nabandi baze batena muri OTAN kuri kote ya Amerika nk'ubu ngo Ukraine muri Ukraine hari bihugu 42 biri kwirarwana na Putin ibihugu 42 bitari muri OTAN birimo nibihe docteur aha ukurikire ukuyemo OTAN n'ibindi nawe ngo nabi gutuma ibyendure ni 42 ibyo ni ibintu bisanzwe no muri Iraq hagiye 31 kandi ntabwo Iran yarimo Pluto ntabwo harimo OTAN hajyamo 31 kandi ibyari 30 ibyo ni ibintu bisanzwe harimo ibihugu biba biri inshuti ari abariye bawe ibyo ni ibintu bisanzwe apari ya OTAN se ibindi bihugu birimo ni ibihe no ukurikira urebe nawe ugende ubishake birimo ni 42 ibyo ndabizi wowe wabikuye he oya nawe ugende uhashake wowe tubwire kujya mu hakazi kisase wowe yagende uhashake ntabwo niko ndabesha gende urebe ese docteur ibintu bidafite reference ubwo ntabwo byawe speculation ngo ndaspekira ngo bimari duhe reference rero nako oya ntabwo ahangaha ntabwo ari memo wandiko ntabwo ari teze ndiko ndadefanda urabyemera cyane imbere ntabwo ari teze ndiko ndadefanda urabyemera cyane ubeye wowe ugende ubyishake abo se baduhaye amakuru turabizera dutebe kuzi ko amakuru y'intambara uvuga na ujye uvuga ko hari igihe abantu babigira kubera ko ya ushobora ni wowe iyo wishakiye ubona ama effet akugaragariza ko ari none niba par exemple nko muri Iraq ya batera muri Iraq ibihugu byagiye muri tari muri OTAN na Senegal yagiyemo sibyo abasirikare bo muri Senegal barapfuye ndetse wabwa ngo ayo makuru ni amahimbano barwaye indwara yabayiwe niyariye bageze bavuyeyo n'ahandi baza kubona rero nk'ibyo hari tugitangira gukora inkuru cyangwa n'ibiganiro bijyanye n'intambara yo muri Ukraine docteur wakundaga kumbwira ko intambara irarangira vuba noneho umuntu akibaza ati se buri iperereza ry'Uburusiya ntiryaba ryarabeshye igihugu cyabo bakaba barumvaga ko Ukraine ifite igisirikare cyoroshye ntibaha agaciro n'imbaraga z'abaturage mu kwirwanaho imbaraga z'abaturage b'Uburusiya b'abanya Ukraine donc bakaba baribwiraga ko intambara iri buhita irangira kuko bafataga Ukraine nk'igihugu gifite abasirikare bakeya kidafite strategie militaire ziteye imbere nk'iz'Uburusiya none intambara ahubwo ikaba yara
yara koma komeje no bikaba gikomeje no ikibazo cyahabaye ntabwo ikiri nta nubwo ifite abasirikare bakiyereka hari abasirikare b'ingumbi 200 wongeyeho nabari ya reserviste bageraga mu 300 ahubwo ntabwo yigize ateganya ko azaza mihugu bingana kuriye ntabwo yigize abiteganya kuko ari yabihanangije tuzivanga muri intambara tuzahura baranga bazayo d'une façon indirecte ibinatari yateganisha ariko ntabwo habayeho gusuzugura igisirikare cya Ukraine nubwo yenda atari yateganyije ibyo bihugu bindi oya byo kugisuzugura nta nubwo ari ngombwa kugisuzugura ni evident nabo bari bahuriye ku ngo c'était une guerre asymétrique sibyo guerre asymétrique niko yibazaga ko ari asymétrique ariko ubu ni symétrique kurwana n'umuntu mutanganya imbaraga ariko ubu ni symétrique barwana utan ntabwo arwana Ukraine yari yabanje gusuzugura ariko yumva ari Ukraine gusa yumvaga ari Ukraine yumvaga ko ari guerre asymétrique iyo cyatumye atahita intambara yavuze ko ari operasiyo spesiyali yego ariko mu nyuma yaje gusanga ari intambara ku buryo yatayitegura ku minifo kuko na mbere yari azi ko malgré tout yarumva ko d'une façon ou d'une autre bashobora kuza kandi wibuke ko akishyira abasirikare kuri frontiere Biden yaravuze ati natera ipote natera Ukraine tuzintervena militaire bataza d'une façon directe kuko ntibakubahuka ntabwo bakubaka ibyo ngibyo urabizi sibyo kubera puissance bafite bari allégalité de puissance de fait puissance nucléaire ntibashobora kubahuka ariko baza d'une façon indirecte bazana armement nyinshi n'amafaranga menshi ziri armema bazanaga zaguma kuzana n'abasirikare bazirwa n'ishuka abakiriya ntabyo bari bazi gukoresha nuko intambara yatinze ese docteur iyi ntambara Putin atayitsinze Uburusiya bwasigara bumeze bute ku isi bo kutayitsinda byo byo ntibishoboka Putine ni puissance nucléaire nta kuna tayitsinda kandi ahanganye n'izindi puissance nucléaire naho bahanganye bazi aho batarenga kubera bigeze muri puissance nucléaire nta numwe watsinda ari Amerika ari Uburayi ari Putine bashobora gushira bose ibyo byo ubimenye ntibashobora kubahuka ibyo ngibyo nabo barabizi kubera iyo babishoboraga nta nubwo abakiriho ariko gutsindwa byo ibyo mu byibagirwa ibyo ntibishoboka no gukoresha arme nucléaire ntibaza ko atayazakoresha ntibazagiraho bamuprovoka ngo ayikoreshe kuko nabo bifite ubwoba kuko bafite arme nucléaire afite arme nucléaire nabo barazifite sibyo bashobora kuzishanja hakaba icyo bita destruction mutuelle nicyo kintu bevita rero politique man ntabwo bishoboka ibyo byo ntibashobora no kwitekereza ibyo ntibishoboka kuko bashira bose aramutse atayitsinze ntabwo kuna atayitsinda ntibishoboka kuko afite arme nucléaire ntabwo ayipfana afite arme nucléaire ntabwo akwemera ngo ayipfane naho Putin yapfa abandi bazitera ariko still urumva habaho destruction mutuelle haba destruction mutuelle ariko ntiyabatsinze umvere nainde saba utsinze icyo gihe ntiyaba natsinzwe kuko ntawe mutsinze nayo yapfuye ibyo ariko ibyo ntabwo bizabaho ibyo ntabwo bizabaho uretse na Putin ni wakuri dini wo ntibashobora kubyibaho uretse na Putin na prise wa kuri dino ntibashobora kumuprovoka kubera iriya rumwe ni très dangereux ni très dangereuse ntibashobora kumwubaka n'uriya mu perezida kuri dino ntazwe Putin ufite inshuro zirenga 10 ibya perezida dino ibya kuri dino ntibashobora kubaka nabo barabizi ntibashobora kubaka Dr. mu by'ukuri ni iki kiri gutinza irangira ry'intambara objectif ya Oksida objectif ya Amerika nuko intambara itinda kuvuga ngo abakirini barapfa icyo si ikibazo kuri bo intambara itinde ekonomi y'Urusiya igwe hasi
ubuse niba amaze kubona ko bigoye juste niko bibazaga bari bazi kudashobora no kugeza ubu ngubu bamaze kubona ko bigoye batangiye ku buryo ubu ngubu bishobora no intambara ishobora no kurangira n'ubwa mbere umunyamerika bemera kujya kwicara ku meza amwe na Putin baganire mu minsi ishize bari kubahuye n'ubwa mbere bemeraga barasha nabo barabona ko ubashobora no kudasubira guha uriya mugabo wa imbunda zarahe nashize batangaga hanze nari amafaranga 40 miliyari ntayo bamuhaye barasinye ntibayamuha batangiye kugira ubwoba noneho Amerika kuko Amerika ari savantagel ba declare indi muri Chine na Taiwan yavuze ati Chine ni hirahira gufata kuzana Taiwan ku ngufu tule intervena militairement nonese Chine Amerika izarwanya intambara muri Taiwan ndwanya intambara mu Ukraine none ejo mundi zabigiye muri Iran kuko Iran na Israel nabyo birashyamene kandi Israel ntabwo Amerika yaciceka n'abanyamerika isubiye binumva Amerika izabishobora intambara y'igihe Pakistan n'Ubuhinde wabiri yabyo ntibizarwanya Pakistan n'Ubuhinde ntabwo biri hafi ntabwo bizarwanya ariko Iran na Israel byo rwose bishobora kuba biri hafi ahubwo ntago yazirwana zose icyarimwe ntibishoboka sinzi ko na utani yakunda none bari ibihugu by'Iburayi ntibyakundira Amerika kugenda ko deja ubu ngubu hari tension hagati y'ibihugu by'Iburayi na Amerika baratinya kuyidekera mu myaka kandi ariko hari ibibazo ubu ngubu ndabizi ntibazamukunda kujya muri Taiwan ntibazamukunda no kujya muri Iran ubwongereza nibwo buzagenda ariko ibindi ntaho bizajya kubera iki ari ubwongereza buzagenda ubwongereza na Amerika bitandukanye gute ubwongereza bitandukanye gute ntibwo no muri European mu minsi ishize yambwiraga ko ubwongereza na Amerika n'Ubufaransa ari igihugu kimwe none oya Ubufaransa nta na rimwe bwigizwe igihugu kimwe n'ubwongereza n'umunsi so des ennemis naturels ariko wambwiraga ko yari muri Conseil de Sécurité arimo ibihugu bitatu wambwiraga ko harimo Ubushinwa n'Uburusiya n'ibyo bihugu bitatu bikombinye ukakigira igihugu kimwe muri Conseil de Sécurité oya nuko Uburusiya Uburusiya nsina ugiranye relation z'Ubufaransa n'Ubwongereza ntabwo Uburusiya kamemo ari cyo kimwe ariko abafaransa n'Abongereza n'abafaransa n'Abadayi historiquement ntibigeze bakundana n'umunsi n'umwe ngira ngo ibyo murabyibuka igihe cya Napoleon muri buka Brokis continental Napoleon yananiwe gutsinda Ubwongereza kuko ubwari iri nibwo bwamutsinze mu bihugu by'Iburayi Napoleon yatsinzwe n'Ubwongereza mbere yuko atsindwa na atsindwa aterwatera ariko risiyo ariko warisiyo ariko nabwo Ubwongereza bwarimo n'Ubudage Ubufaransa n'Ubwongereza ntabwo byigeze bikundana hanyuma bashatse kugira kwa risiyo nyuma bakundana kubera bakundanira ku bindi bashake gushyiramo kugira ngo bashobore gutera ibindi bihugu byahandi ariko ubu ntabwo bigeze bakundana Ubwongereza na Amerika bo ni bamwe ibyo murabizi ibyo ngibyo muzi ko abanyamerika se bavuye sabongereza bari bagiye gukomeza Amerika nyuma bagashaka independence ni nka Afrique du Sud na Bongereza Australia na Bongereza bila ni bihugu bimwe none se bakundana gute ntabwo wibuka Australia Ubufaransa bwabonye isoko ryo kugurisha amasumare ya miliyari 56 bamaze no gusinya amakontra Amerika ikitambika ikaba ari itanga iryo soko iyo bari ubwongereza uzigurisha ayo ntabwo Amerika ari kubikora se Dr. Amerika noneho iraza kwemera intsinzwi mu Burusiya ibyo nta n'isoni yayitera kuko yatsinze ni hehe nyibutsa Amerika intambara yatsinze ni hehe kugira ngo noneho ibaye ubwa mbere ku byo yagira isoni
gutsindwa muri Vietnam byonyine byayiviremo syndrome ku buryo bagiye bakorganiza amafilme Hollywood berika isi kuba atatsinzwe ukagira ngo isi berika ni ibicucu bagize bakojwe n'isoni muri Vietnam bagize misiyo iri byene organize kujya kuribera prisonnier babo bari bafungiye muri Vietnam bageze muri ya prison basanga nta prisonnier n'umuhari wa munyamerika barabimuye se yantiyabimenya bavayo batsinzwe baratsindwa muri Afghanistan baratsindwa muri Yemen baratsindwa batsinze yemuyukuri muri Libye wavuga ngo batsinze muri Libye niko wavuga sibyo gutsinda muri Libye nabwo biranagwe kuvuga ngo watsinze igihugu kuno kimeze biteye n'isoni kandi irindira Uburusiya Uburusiya intambara ishire bazajya kureba iriya utani muri Libye bazabakurayo basubira igihugu kisubiye kibeje n'organize Mbona na Amerika atsinze ntanamwe ubwo Uburusiya se ko butabakura muri Somalia muri Somalia cyangwa nuko nta nyungu bufite yo nako oya nayo nayo ni progressivement amarure se bafitanye na BC cyo kimwe n'umuri biri kuri rwanda kote rese abari biye benshi bari mu Rusiya kubafasha kurwana kandi nta kindi barwanira bagira ngo n'abazabatabare Dr. Kadusoreza kadusoze niba nta kindi wakongeraho ku kiganiro tumaze kugira na dusoze bo simbona icyo nakongeraho reka dutegereze turebe kuko umuntu wese aravuga niba ari ukuvuga sinzi ara prévoya la fin de la guerre uko abitekereza ariko reka turebe uko bizagenda ntawamenya wakoze cyane doctor kibona mesosi